Ngira ngo yari match nziza Gasogi ni ekipe nziza ni ekipe yubatse muri departement zose harimo ishyaka ntabwo wabona ko ari match ya preparation ahubwo wagira ngo ni match y'amanota atatu byari byiza yari match nziza ibyo twifuzaga yego gutsinda ni byiza ariko hanini ntabwo ari by'abantu baba bagambiriye ni ukureba performance ni ukureba uburyo ekipe igenda yevoluwa kuko ejeje wundi tutatangira championa kugira ngo turebe wenda ko twazajya gutangira ko izio yaraje abantu donc ko twarabonye ekipe ukuyemo ikirere muri uyu mukino ku bande gukipe ya icya mbere ni confiance kuko buri yutsinze iyo confiance iraza hanyuma plus abakinnyi bagenda bakina ni byinshi umuntu agenda yunguka kuko izo collaboration ziragenda ziza defense médiane kuri attaque et puis dushizemo kato ni mushya muri equipe iminota mike yakinnye nawe buriya ari yumva muri equipe ubutaha tuzamu umwanya munini tugende dukosora udukosa tugaragara ariko icyambere dukuramo ni confiance icyambere dukuramo ni cohesion igendiza muri equipe abakinnyi bashya banyinshi batandukanye mwaguze imbere mu gihugu cyane cyane n'abanyamahanga wabonye gute muri uyu mukino biraboneka ko ari abakinnyi beza bazadufasha ariko nyine haracyakenewe igihe cyo kugira ngo dukore equipe kuko ntabwo baziranye cyane ariko bizagenda biza kuko communication irapasa neza turacyafite hafi 3 semaines ngira ngo zizadufasha mu bitaragenda neza adversaire wamurushije iki uyu munsi bo nta byinshi twamurushije kuko nawe ni mwiza ariko ntekereza ko wenda ubwitange ntago twahuye twasaga nk'abari hejuru gatoya muri determination bikaba bituma dusa naho twayoboye umukino yego nabo hari ama action meza bagiye bakora ariko muri récupération wabonaga turi hejuru puis n'ama individu urabona dufite abantu beza sinavuga wenda ko ari beza cyane ariko ni beza nta kindi rero ni ibyo ngibyo byabidufashije kubona iyi ntsinzi.